Kera habayeho umwana w'umukobwa akitwa Malika. Malika yari umwana w'umukobwa w'imyaka 9. Uwo mwana w'umukobwa yakundaga kujya gutembera mu ishyamba ryiza cyane. Impamvu mvuga ko ari ryiza ni uko iryo shyamba ryari ryezemo indabyo nziza. Nuko umunsi umwe arimo atembera ahura n'akanyugunyugu keza gafite amabara meza. Nuko akanyugunyugu karamubona gahagarara ku rurabyo, karamubwira kati "Ye muko, witwa nde?" Aragasubiza ati "Jyewe nitwa Malika, wowe se witwa nde?" Karamusubiza kati "Jyewe nitwa Kanyugunyugu." Malika arakabaza ati "Utunyugunyugu se ko ari twinshi, njyewe nkubajije izina ryawe bwite, witwa nde?" Akanyugunyugu karamusubiza kati "Nitwa Lili." Witwa Lili? Kandi hari umwana twigana witwa Lili. Lili uzi ko nawe ari mwiza nkawe? Nako nta muntu waba mwiza cyane nkawe, wowe urahebuje, ufite amabara meza kandi ufite amababa meza cyane. None se Lili, wankundira ukanyemerera nkagufata nkakujyana mu rugo nkakugira inshuti yanjye?" Mu gihe Malika kivuga gutyo, akanyugunyugu gahita kaguruka pya, kaba gaciyeho kaba karagiye. Malika arababara, aritegereza mu ndabyo zose zari aho ngaho, akomeza kugenda agashakisha ariko ntiyongera kukabona. None se koko aka kanyugunyugu kagiye? Malika arababara cyane, asubira mu rugo agira icyifuzo gikomeye. Aravuga ati "Nizeye ko ninsubira mu ishyamba, kariya kanyugunyugu keza kitwa Lili nzongera kukabona."